iteka nzaririmba izina ryawe mwami, sinzahwema kuririmba urukundo wankunze, zitaku kubikomeye wankoreye mukiza, kuko ari wowe mugabane wanjye moranirata, iteka nzaririmba izina ryawe mwami, sinzahwema kuririmba urukundo wankunze, zitaku kubikomeye wankoreye mukiza, kuko ari wowe mugabane wanjye mporanira. Jehova, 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 ushizwe Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, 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 ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, Jehova, ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, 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 ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, Jehova, ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, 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 ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, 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 ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Jehova, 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 ushizwe hejuru. Jehova, oh Jehova, uri Imana ikomeye. Bakristo bavandimwe, mugiye gukurikirana iteraniro ryateguwe na paruwase ya Kanombe ibarizwa muri Presbytery ya Kigali. By'umwihariko turagira umwanya wo kwakira ubutumwa bwiza twateguriwe na Pasiteri Angelique, umuyobozi wa EPR paruwase ya Kanombe. Mbere yuko twakira indamutso, reka turirimbane indirimbo y'Ijana duhimbaza Imana yuko yaturinze tukaba tukiriho. Iyo turi hamwe n'Umukiza wacu atuyobora inzira nziza, abamiringira bakamwitonaho, ni
bakristo bavandimwe twese aho duherereye mu miryango yacu hirya no hino, dufatanye kwakira neza indamutso y'umwami wacu Yesu Kristo. Mwakire kandi mwishimire ubuntu, imbabazi n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no kuri Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu no ku Mwuka Wera. Amen. Dufatikanye gusengera iteraniro ryacu ry'uyu munsi kugira ngo Imana abe ariyo yigaragazamo. Uwiteka Mana yacu, Mana nziza, turagushimye mu gitondo cy'uyu munsi, turaguhimbaje, turagushimira urukundo wadukunze, turagushimira ubuntu watugiriye ukaduha umwana wawe Yesu Kristo ngaze abane natwe, aze adupfire natwe tubone ubugingo. Turagushimira ko wowe wabikoze nta kiguzi tuguhaye, turabishimira ko wowe wabonye ari ngombwa ukadumuduha kugira ngo igihe nikigera tuzabane nawe mu bwami bwawe bwo mu ijuru. Mana yacu nziza, turagushimye ko waturinze muri ibi bihe bikomeye, waraturinze, wabanye n'ubwoko bwawe, twari mu bihe bikomeye, twarihebye, twagize ubwoba bwinshi kubera ibyo twabonaga, kubera ibyo twumva, kubera amakuru atambuka hirya no hino, ariko wowe waraturinze ukomeza kuturindira mu buntu bwawe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Mana yacu nziza, Mana igira neza, mu gitondo cy'uyu munsi turakomeje kugutumira ngo ukomeze ubane natwe, ubane n'iri teraniro ryacu, ubane na buri wese ukurikiye iri teraniro, ubane na buri wese ahari hose impande z'isi zitandukanye, ubane n'abakristo bose ba EPR Paruwasi ya Kanombe bakurikiye iri teraniro, abo bose ubagirire neza kandi ubahe kumva icyo wabatumyeho uyu munsi. Mana nziza, turakwinginze ngo wigaragaze, umwuka wawe wera bari we uza aboneke muri iri teraniro, ufite icyaha akora wese umuha umugisha kandi umuha umwuka wawe wera kugira ngo akore ayobowe nawe. Mana nziza, umanukire kubonekera imitima y'abari gukurikirana iri teraniro bose, ubagirire neza, ubahe kumva no kunyurwa n'ibyo dukorera umunsi ku wundi. Ngaho ngwino uganze kandi ukomeze gutegeka mu isi yose, tubisabye tubyizeye mu izina ryawe Yesu Kristo, urakoze. Amen. Tugiye gukomeza dusingiza izina ry'Imana Data, tugiye gukomeza dusingiza izina ry'Uwiteka Imana twifashishije Zaburi y'111. Haleluya. Nzashima Uwiteka umutima wanjye wose, mu rukiko rw'abatunganye no mu iteraniro ryabo. Imirimo Uwiteka yakoze irakomeye, irondorwa n'abayishimira bose. Umurimo Uwiteka akora ni icyubahiro n'ubwiza, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Yahaye imirimo ye itangaza urwibutso, Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe. Yagaburiye abamwubaha, azajya yibuka isezerano rye. Yeretse ubwoko bwe imirimo ye uburyo bukomeye, ubwo yabahaga umwandu w'abanyamahanga. Imirimo y'intoki ze ni umurava no kutabera, amategeko ye yose arahamye. Yakomerejwe guhama iteka ryose, yategekeshejwe umurava no gutunganya. Yoherereje ubwoko bwe gucungurwa, yategetse isezerano rye kuba iry'iteka, izina rye ni iryera ni iryo kubahwa. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri. Ishimwe rye rihoraho iteka ryose. Amen. Tugiye kwakira itegeko ry'Imana, dusoma muri Yakobo igice cya mbere murongo wa 12 kugeza kuri 15. Yakobo igice cya mbere murongo wa 12 kugeza kuri 15. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Umuntu niyo ashaka gukora icyaha, ye kuvuga ati Imana niyo inyoheje,
kuko bidashoboka ko Imana yoshwa n'ibibi kandi ngo nayo igire uwo ibyohesha, ahubwo umuntu wese woshwa iyo akuruwe n'ibyo ararikiye bimushukashuka, nuko iryo rari rigatwita rikabyara ibyaha nabyo bimaze gukura bikabyara urupfu. Nyagasani Imana, duhe imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo twumvire amategeko yawe. Bavandimwe, nyuma yo kumva itegeko ry'Imana no kuritekerezaho twese, tukareba imigendere yacu, tukareba niba mu bitugerageza twarabashije kwihangana kandi twasanga tutarakoze icyo ijambo ry'Imana ritubwiye, tugaca bugufi tugasaba Imana kutubabarira. Nagira ngo twese aho duherereye dufate umwanya duce bugufi imbere y'Imana, tuyisabe kutubabarira ibyaha byacu. Mwami Imana yacu, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, uyu mwanya turagushimye kubw'imbabazi zawe nyinshi, turagushimye kubw'urukundo rwawe rwinshi, turagushimye kuko uhorana natwe, turagushimye kuko Nyagasani uhora udushakira ibyiza umunsi ku munsi. Mwami, nyuma yo kumva itegeko ryawe kuri uyu munsi, twumvise ritubwira ko Data wa twese mwiza, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko iyo amaze kwemerwa ahabwa ikamba ry'ubugingo. Natwe turisuzumye Mwami Imana yacu, dutekereza imikorere yacu n'imibereho yacu, nibyo koko mu buzima duhura na byinshi biturushya, ariko kandi ijambo ryawe ridusabye ko dukomeza kwihangana kugira ngo tuzabashe guhabwa ikamba ry'ubugingo. Duciye bugufi rero Data wa twese mwiza, aho tutagenze uko twari dukwiye kugenda, aho twabusanyije n'iri jambo tumaze kumva, aho tutabaye maso mu gihe cy'ibigeragezo ku buzima bwacu, aho tutabaye maso mu byo tuvuga mu gihe twagezweho n'akaga. Twese duciye bugufi Nyagasani kugira ngo twejeshe amaraso wavuye Golgota, kandi utwemerere Mwami Imana yacu, amaraso Mwana wawe Yesu akimara kutubonekaho, twandukure mu gitabo cy'abarimbuka dushyire mu gitabo cy'ubugingo. Umuririmbyi yuzuye umwuka maze kwitegereza agaciro gakomeye kava mu maraso ya Yesu, aravuga ngo ubonye hayo maraso ntumucira urubanza rubi, ahubwo mwitukiranutse. Mwami, nutwemerere natwe kuri iki cyumweru gisoza ukwezi kwa gatandatu 2020, utwemerere Nyagasani, utweze utuboneze, kugira ngo Data wa twese mwiza twitwa abakiranutse imbere yawe. Kandi muri uyu mwanya ukomeze kudushoboza kugenda dukiranuka no mu yindi minsi yose y'ubuzima bwacu bwose, kugira ngo tuzahabwe ikamba ry'ubugingo wasezeranije abagukunda bose. Dusenze twizeye imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu, amen. Bene Data, dutekereze kandi ku mbabazi z'Imana. Iyo twicujije ibyaha twese tukiyemeza kubizinukwa, Imana itugirira imbabazi abihannye ibyaha twese. Bavandimwe, kubera urukundo Imana idufitiye, idukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo dutsindishirizwa n'ubuntu bwayo, ngo duhere ko tube abaragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho, amen. Hallelujah. ati sinzaguhana sinzaguta nukuri ubwe yarivugiye ati sinzaguhana sinzaguta nukuri ubwe yarivugiye ati sinzaguhana sinzaguta ikiwe ikigitumye wiheba shuti kandi Yesu yaratsinze ubwe yarivugiye ati sinzaguhana sinzaguta ikiwe ikigitumye wiheba shuti kandi Yesu yaratsinze ubwe yarivugiye ati sinzaguhana
yarivugiye ati sinzaguhana sinzaguta abari muri Yesu ntabwo barashinganye abari muri Yesu ntabwo barashinganye abari muri Yesu ntabwo barashinganye ni ukuri. wowe wihebye bwira Yesu ashoboye gukora ibyananiranye wowe wihebye bwira Yesu ashoboye gukora ibyananiranye wowe ushavuye sanga Yesu ashoboye gukora ibyananiranye wowe urwaye ubibwire Yesu ashoboye gukiza indwara zose humura ibyawe Yesu arabishoboye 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 Yesu arabishoboye humura we ibyawe Yesu arabishoboye humura we ibyawe Yesu arabishoboye humura we ibyawe Yesu Mana yacu turagushimye turaguhimbaje tugushimiye kuri Imana nziza uri Imana idukunda uri Imana itumenyera ubuzima uri Imana yabanye natwe ikaturinda mu gihe cyose cyatambutse uri Imana igikomeje kutuba hafi mu buzima bwacu bwa buri munsi tugarutse imbere y'ubwiza bwawe turagushimiye cyane ko ukuboko kwawe kwakomeje kuba hafi yacu turagushimiye mwami Imana yuko wagiye urinda imiryango yacu Mana yera aho tugenda tuba turi buri munsi ukabana natwe muri iyi minsi igoye muri iyi minsi igoranye Mana yera icyubahiro ni icyawe tuje imbere yawe rero turakwinginze kugira ngo ijambo tugiye kumva reka rimanukire ku bana natwe reka rimanukire kutwereka inzira ikwiriye yo gucamo reka data wera ryongere kutwigisha ryongere kuduhugura ryongere kuduha kukunambaho kukuri Imana kandi Imana ibera hose icyarimwe ndakwinginze kugira ngo abantu bose bakurikiranye iri teraniro umanukire kubarinda umwuka wawe wera abane nabo aho tugiye turi mu miryango reka iri jambo rigira icyo rikora ku mitima yacu reka nugiye kurivuga nta
aba ari we ahubwo avuga abwirijwe nawe, ndetse twese mwami Imana umanukire kutwumvisha icyo dushakaho muri aka kanya. Bana natwe rero muri byose, kandi data rero ukomeze kuturinda, bisenze nizeye mu izina ryawe ryera, urakoze, amen. Turasoma igitabo cya Rusi igice cya mbere, turahera ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 17. Igitabo cya Rusi mu gice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa 17. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Elimeleki na Naomi basuhukira i Mowabu. Mu minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu, nuko umugabo w'i Betelehemu y'i Buyuda asuhukira mu gihugu cy'i Mowabu, we n'umugore we n'abahungu be bombi. Uwo mugabo yitwaga Elimeleki, umugore we yitwaga Naomi, n'abahungu be bombi, umwe yitwaga Mahoroni, undi yitwa Kiriyoni. Bari Abanyefurata b'i Betelehemu y'i Buyuda, bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo. Elimeleki umugabo wa Naomi arapfa, asigira abahungu be bombi. Barongora Abamowabukazi, umwe yitwa Orupa, undi yitwa Rusi. Bamarayo imyaka nk'10, maze Mahoroni na Kiriyoni bombi barapfa. Uwo mugore yapfushije umugabo we n'abana be bombi. Bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu, asubira iwabo nk'uko yari yumviye mu gihugu cy'i Mowabu y'uko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Ava aho yari ari hamwe n'abakazana be bombi, aboneza inzira isubira mu gihugu cy'i Yuda. Naomi abwira abakazana be ati nimugende musubire mu mazu ya ba nyoko, Uwiteka abagirire neza nk'uko mwagiriye ba nyakwigendera nanjye. Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Arabasoma batera hejuru barira. Baramusubiza bati oya, tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu. Naomi arababwira ati bakobwa banjye nimusubireyo. Niki kibashakisha kujyana nanjye? Hari abandi bana mfite mu nda ngo babe abagabo banyu? Bakobwa banjye nimwigendere musubireyo, kuko ndenze urukiriro. Navuga nti ndabyiringiye, ndetse naho nabona umugabira ijoro nkabyara abahungu, ibyo byatuma mubarindira kugeza aho bazakurira? Ibyo byatuma mudashaka abagabo? Bye kuba bityo bakobwa banjye, kuko mbababarira cyane. Erega Uwiteka yabanguriye ukuboko kundwanya. Barongera batera hejuru barira. Orupa asoma nyirabukwe, Rusi we amubaho akaramata. Naomi aravuga ati dore mukamugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku Mana ye, nawe usubireyo ukurikire mukamugabo wanyu. Rusi aramusubiza ati winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya niho nzajya, kandi aho uzarara niho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa, bampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka uzabimpore, ndetse bikabije. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data muteranye natwe muri iri teraniro ryera ryo kuri iki cyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa Kamena 2020, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu. Yesu ashimwe. Ndanezerewe cyane kandi nshimiye Imana ko twese ikomeje kuturinda, kabana natwe, katurindira mu buntu bwayo bwinshi, kandi ikatugenera n'umwanya mwiza wo kugira ngo iganire natwe, katugenera umwanya mwiza wo kuba mu iteraniro ryera aho duteraniye hirya no hino mu miryango yacu.
Bene data mwese mukurikiye iri teraniro mbahaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana aho turi hirya no hino mu miryango, kandi uyu mwanya twebwe twese utubere uwo mugisha, kandi hamwe no gufashwa n'umwuka wera w'Imana tuwungukiremo byinshi kugira ngo tubashe gukomeza urugendo. Igice bamaze kudusomera ni amagambo menshi cyane, ariko kandi nanone nifuje ko tuyaganiraho tugendera ku ntego igira iti kuba umukristo udahindurwa n'ibihe, kuko Imana nayo ntigitererana abagaragu bayo mu bibazo bahangana nayo nabyo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Bavandimwe, urugendo rw'ubuzima tubamo buri munsi n'imibereho yacu ya buri munsi duhuriramo n'ibibazo byinshi bitandukanye, ariko kandi tukagira n'ibyiza. Niyo mpamvu wumva hirya no hino hirya yawe bari mu munezero, bari gushima Imana, bari kubyina, baranezerewe, kuko hari n'abanezerwa badashima Imana ahubwo bari kuzamura ibyishimo byabo. Ndetse hirya nanone ukumva abandi bafite agahinda, bari mu marira kubera ibibazo bitandukanye byabaguyeho. Muri uru rugendo rw'ubuzima bavandimwe, abakristo nabo cyangwa se abitirirwa Yesu Kristo nabo babicamo, baca muri urwo rugendo rw'ubuzima rugizwe n'ibibazo, rugizwe n'intambara zitandukanye, ariko kandi ni urugamba tugomba kurwana ndetse tukarutsinda nk'abizera Imana. Niyo mpamvu navuze ngo dukwiriye kuba abakristo badahindurwa n'ibihe, kuko n'Imana ubwayo ntabwo igitererana umugaragu wayo mu bibazo ahura nabyo. Ubuzima tubamo bugizwe n'ibibazo bitandukanye, kandi rimwe na rimwe bituma abantu benshi basubira inyuma, bituma abantu benshi bagenda biheba bagasubira inyuma. Ariko kandi turasabwa gukomeza kuba abo turi bo, tukitirirwa Yesu Kristo, tukitirirwa umwami wacu Yesu, ariko kandi n'ibikorwa byacu bya buri munsi, mu bihe byacu bya buri munsi tugahamya ko turi abakristo. Igice badusomeye mu gitabo cya Rusi ni inkuru cyane igaragaza umuryango wa Elimeleki na Nawomi. Uyu muryango wagize umugisha, ubyara abana b'abahungu babiri, nk'uko babidusomeye, Mahaloni na Kiliyoni. Imana yari yarabahaye umugisha wo kugira urubyaro. Uyu muryango ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo wari utuye i Betelehemu y'i Buyuda, ariko kandi mu gutangira iki gice baravuga ngo hateye inzara mu gihugu. Birumvikana abatuye igihugu cyose yabagezeho, ariko kandi bageraho mu byiciro bitandukanye n'ubushobozi bwabo. Hanyuma bigeze kuri uyu muryango wo kwa Elimeleki na Nawomi, bo bari batuye i Betelehemu n'abinzara ibagezeho, bafata umwanzuro batangira gushakisha uburyo ki bakemura icyo kibazo cy'inzara cyangwa se bashaka imibereho. Bigira inama nk'umuryango, basuhukira mu gihugu cy'i Mowabu, aho kugira ngo baboneye imibereho, baboneye ubuzima, babone umunezero, babashe kubaho. Iki gihugu basuhukiyemo bwari ubwoko bwakomokaga ku witwa Mowabu, akaba ari umuhungu wa Loti wavutse mu buryo bw'amahano, kuko uyu Mahaloni uyu Mowabu yavutse ku mukobwa wa Loti waryamanye nawe, nuko babyara abo bana bavutse rero mu buryo bw'amahano. Niyo mpamvu iyo usomye mu Itangiriro igice cya 19 umurongo wa 37 ubona amavu n'amavuko y'Abamowabu. Mowabu cyari igihugu kitazi Imana, bwari ubwoko bw'abapagani ndetse ubwoko busenga ibigirwamana, kandi bwangwaga n'Imana. Iyo usomye mu gitabo cyo Gutegeka kwa kabiri igice cya 23 umurongo wa 4 usanga Imana ibwira Abisiraheli ko Umumowabu adakwiye kuzakandagira mu iteraniro. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko n'Imana ubwayo itabashakaga, kuko basengaga ibigirwamana. Iki ni cyo gihugu Elimeleki na Nawomi n'abana babo Mahaloni na Kiliyoni basuhukiyemo bajya gushakirayo ubuzima. Bavandimwe, uyu muryango wa Elimeleki wavuye i Betelehemu bakajya i Mowabu mu gihugu kitazi Imana, baraba mu bwoko bwatoranyijwe, ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye. Ubundi i Betelehemu bisobanura ngo inzu irimo ibyo kurya. Mu yandi magambo, i Betelehemu hari ubuzima, hari imibereho. Mu yandi magambo, i Betelehemu nta kibazo gihari. Nubwo ibibazo byabaho, ariko
ni ubwoko bwatoranyijwe n'Imana, niyo mpamvu nta kibazo gihari. Niyo mpamvu bavandimwe navuze ngo kuba umukristo udahindurwa n'ibihe, kuko Imana ubwayo ihora iri hafi yo kutugirira neza. Ntekereza kuri aya magambo nibajije kubera iki aba bantu bari batuye mu gihugu cyatoranyijwe i Betelehemu, ubusobanuro bwaho bugaragaza ko ari igihugu cyangwa se inzu y'ubuzima, bagasohokamo bakajya iwabo mu bigirwamana. Kandi no mu bice mu mirongo badusomeye ikurikira ibanza batubwiye ko baje kugerayo bagahura n'ibibazo. Bene data, hari abakristu natwe ubwacu tugera mu kigeragezo gikomeye, tugera mu bigeragezo, tugera mu bibazo, ntidushikame tukava mu masezerano tugatangira kwishakira inzira, tugatangira kwimuka ku musozi uriho ubuzima, tukajya ku musozi utavuga Imana, tukajya ku musozi utariho ubuzima. Abantu bagatangira gusuhukira mu misozi y'ibigirwamana aho bari butakarize ubuzima. Elimeleki ageze i Mowabu yaje gupfa, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Yaje gupfa asiga Nawomi. Nawomi asigarana n'aba bahungu be babiri, asigarana na Mahaloni, arangije asigarana na Kiliyoni. Ariko abo bana nabo baza kugera igihe cyo gushaka, barashaka, bamaze gushaka bashaka ngo abamowabukazi, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Mu yandi magambo bashatse ba bantu bavuka mu miryango y'ibigirwamana, bashaka Orupa na Rusi, abo barabakazana ba Nawomi. Hanyuma ngo hashize iminsi abo bahungu nabo baza gupfa, bapfira i Mowabu, hasigara Nawomi, asigarana n'abakazana be babiri b'abamowabukazi. Elimeleki na Nawomi, bene data, ibi bihe bari barimo ntabwo byari ibihe byo kugira ngo bafate umwanzuro wo kujya i Mowabu. Mu bindi garagara bahinduwe n'ibihe, bahinduwe n'inzara, bahinduwe n'imibereho, bahinduwe n'uko babona igihugu gihuye n'ibibazo, bituma bafata umwanzuro wo kujya i Mowabu. Ariko kandi ikigaragara, nubwo ijambo ry'Imana ritatugaragariza niba hari n'abandi basuhukanye nabo, kigaragara nuko mu gihugu bari batuyemo hari hatuye n'abandi kandi bakabasha gusigarayo. Igitangaje, inzara iteye, bati dusuhukire i Mowabu, twishakireyo imibereho, twishakireyo ibyo kudutunga, twishakireyo iterambere, tuhabonere ubuzima. Nyamara ntibamenye ko ahubwo bari kuva ahari ubuzima bakajya hari urupfu, aho butari bubwire kubageraho, aho batari bubone ubuzima. Bene data, bavandimwe, natwe mu buzima bwacu nk'abakristo duhura n'ibibazo bitandukanye. Duhura n'inzara, duhura n'ubushomeri, duhura n'ubukene, tubura urubyaro, tubura abacu twakundaga, indwara zidakira, intambara z'imiryango, intambara z'abo dukorana umurimo, intambara zo mu kazi tubamo, kwirukanwa mu kazi rimwe na rimwe. Ibyo byose n'ibindi umuntu wese yakongeraho bitewe n'ibyo ahura nabyo cyangwa ari guhura nabyo buri munsi, bikaba byagutandukanya n'Imana, bikakwimura mu mibereho ya gikristo, ugasigara uri umukristo w'izina gusa, uri umukristo witwa ngo uri umukristo, ariko mu by'ukuri waramaze kwimuka, warageze mu Mowabu, waramaze kwimuka ukajya mu kindi gihugu kitavuga Imana. Bene data, ntabwo ibyo bikwiye kuduhindura, ahubwo no mu gihe cy'ibibazo Imana ntitererana umuntu wayo. Bavandimwe, abantu bahura n'intambara zitandukanye, ariko uburyo abantu bazishakamo ibisubizo bikaba bitandukanye. Ndagikugira inama, wowe waba ukurikira iteraniro ufite ibibazo bitandukanye, ndetse wumva byenda kukwimura ku musozi w'ubukristo, byenda kuguhindura, wumva rwose nawe wamanuka ugashakisha izindi nzira, ugashakisha izindi nzira zitandukanye zituma wibwira ko wabona ibisubizo. Ndakubwira ngo Imana ntitererana umuntu wayo mu gihe arwana n'ibibazo, ahubwo ihora imubereye maso, wirekura ubukristo bwawe. Iyo ngeze muri iki gice nibajije kuri bari abakazana babiri. Umukazana bita Orupa ntago akomeza kugaragara mu nkuru, arangiriraho avuga asomana na nyirabukwe akamusezeraho, yarangiza akisubirira mu bigirwamana by'iwabo. Bavandimwe,
ibi bisa nk'abakristu, bisa nk'abantu babatijwe mu itorero, bisa nk'abantu bakora umurimo w'Imana baje mu itorero bakitirirwa Yesu Kristo, baravuye mu bindi bintu hirya no hino ariko ntibabisige, bagira ikibazo bari mu murimo w'Imana bagasubira muri bya bindi bahozemo. Ibyo bisa nk'ibyo Orupa byamubayeho, agafata umwanzuro wo gusubira mu bigirwamana by'iwabo, agafata umwanzuro wo gusubira kujya kuramya bya bigirwamana, kandi yari yagize umugisha ukomeye wo gushaka mu bwoko buzi Imana, ubwoko bwagiriwe umugisha, ubwoko bwatoranyijwe. Bavandimwe, bene data, iki ni igihe cyacu. Ntabwo ibibazo tunanirwa guhura nabyo, tuzahura nabyo, tuzahorana nabyo, ariko ntibikwiye kudutandukanya n'ubukristo bwacu, ahubwo dukwiye guhora turi abakristo. Muri iki gihe abantu bagira ibibazo mu miryango, abashakanye ibibazo byaza ntibavuge rumwe, ahubwo bikaba intandaro yo gucana inyuma, bagatangira kubona ko hari abandi bashakiraho ubuzima, hari abandi bashakiraho ibisubizo. Umuririmbyi mu itorero runaka yahura n'ikibazo agatangira guhagarika umurimo w'Imana, akimuka kuri uwo murimo wo kuririmba agatangira kujya mu bindi. Birashoboka kandi nta gitangaje ko wakurikiranira iteraniro wumva ubu butumwa ariko ufite ibibazo bitandukanye, ufite intambara haba mu kazi haba mu murimo, wumva ugeze aho kwihangana byanze, ukumva ugeze ahatumye Elimeleki na Nawome bafata umwanzuro bakavuga ngo tuve mu igihugu cy'isezerano, igihugu cyatoranyijwe, aho tubana n'ubwoko bwatoranyijwe buzi Imana, tukajya i Mowabu, aho tutigeze tuba tukajya guturayo. Ndagira ngo nkubwire ngo wihindurwa n'ibyo bihe, wihindurwa n'ibyo byose, wihindurwa n'ibyo bikugose, kuko bizashira, ariko Imana izahora ari Imana. Mu nzara Imana izahora ari Imana, kandi iyo ukomeje ibice by'inyuma bigaragaza ko inzara yaje gushira i Betelehemu. Haleluya! Inzara yaje gushira i Betelehemu, inzara yaje gushira i Betelehemu, abantu barongera baranezerwa. Reka kugamburura. Jambo ry'Imana twasomye riraduhamiriza neza ko i Betelehemu inzara yaje gushirayo, inzara yaje gushirayo, bagasubira mu buzima bwabo busanzwe. Mwene data, komeza ushikame mu kwizera, kandi ukomere ku bukristo bwawe, ukomere ku gakiza kawe waherewe ubuntu bubonerwa muri Yesu Kristo. Hari ibihe abakristo bageramo nanone kandi byiza byakwiye gutuma abantu bashima Imana, ahubwo bakumva ko bakwiye kurekura bwa bukristo. Urugero watanga byinshi nawe, umuntu amaze gusubizwa ibyifuzo yasengeye, yarasenze aravuga ngo Mana uzanyubakira urugo, agaheruka mu rusengero asezerana, agaheruka mu murimo w'Imana asezerana, kandi ibyo yarabisengeye, ibyo bikaba ibimutandukanya na bwa bukristo, ibyo bikaba bimukura mu bihe byiza byo gusenga Imana. Hari n'ikindi, kugira impamyabumenyi z'ikirenga. Umuntu yize amashuri yarangije, maze yayarangiza yabona atangiye gutera imbere, yabona ahantu batangiye kumuha akazi hirya no hino, akibagirwa Yesu Kristo, akibagirwa ko yitirirwaga Yesu Kristo. Hari ikindi kandi, kubona akazi, kuzamurwa mu ntera, kugira imitungo itandukanye, ibyo byose bikaba ibintu bituma abantu bata ubukristo bwabo. Bene data, bavandimwe, ntabwo ibi bintu bikwiye kudukura mu kwizera, ahubwo bikwiye kutwegeza hafi y'ubukristo bwacu, tugakomeza gukura. Iyo umuntu amaze kugera ku yindi ntera, iyo umuntu amaze kugera kuri ibyo byiza bitandukanye, bigatangira kumukura mu kwizera, bigatuma atangira gutera Imana umugongo, aho atangiye kubona ko hari undi munezero agezemo, aho atangiye kubona ko hari ibindi bintu yari yaranyazwe, aho atangiye kwinezeza, aho atangiye kumva ari uri hejuru, agatangira kwibagirwa Imana, abatatiriye rya tegeko ry'Imana rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yawe. Ugasanga umuntu atangiye kumera nk'uramya ibyo bintu amaze kugeraho. Ariko bavandimwe, nta kintu na kimwe gikwiye kudutandukanya n'ubukristo bwacu. Imana yacu niyo kwizerwa. Bene data, kwinezeza kuri iyi si ni iby'igihe gitoya. Kwinezeza kuri iyi si bifite iherezo, kwinezeza muri ibyo byose bifite iherezo, ariko kunezeza Imana ni uguhitamo umugabane udashira, umugabane w'ubuzima bw'iteka ryose. Haleluya! Bene data, birashoboka, ntabwo ari igitangaza,
birashoboka rwose ko wabonaga ko hari aho ugeze ukabona igihe cyawe ari iki ngiki cyo kwinezeza mu by'isi, ukabona ko igihe cyawe ari iki ngiki cyo kunezerwa nk'umuntu wasubijwe. Sigaho, muri Kristo Yesu harimo umunezero. Gumana gukiranukira Imana no kuyikorera harimo umunezero w'ibihe byose. Bene data, nifuje kugaruka kuri Rusi. Mu nkuru badusomeye twumvise ikiganiro cya Nawomi na Rusi na Orupa. Orupa yaje gusubira iwabo mu bigirwamana by'iwabo, ariko umuntu Rusi yashatse umuhungu wa Elimeleki wo mu bwoko bwa Isiraheli bwatoranyijwe, abashatse umutungo w'ibihe byose, abashatswe umuryango uzamukiza, utari ukumukiza mu buzima bwa hano ku isi, ahubwo uzamukiza no mu buzima bw'iteka. Ikibigaragaza nuko mu bisekuruza bya Yesu na Rusi abarwamo. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo mu gice cyaho cya mbere, Rusi nawe avuga mu bisekuruza bya Yesu Kristo, kandi avuka mu muryango wa Mowabu, abantu batazi Imana, abantu batigeze kuyimenya, ahubwo abantu baramya ibigirwamana. Bene data, ibi biraduhamiriza yuko dukwiye gufata Yesu Kristo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Dukwiye gufata Yesu Kristo tukamugira uwa mbere. Iyi miryango cyangwa se aba bakazana ba Rusi bahuye n'ikibazo gikomeye, bahuye ibibazo byo gupfusha abagabo, ndetse ijambo ry'Imana ntirinatwereka niba barigeze babyara, ariko mu bigaragara nta bana bahari, kuko Rusi yarababwiye ngo murantegereza, ngo mbese murankurikira ko nshaje, cyangwa se niyo ntaba nshaje nkabyara mwazategereza igihe umwana azakurira akabashaka. Akomeza kubinginga ngo basubire iwabo. Orupa afata umwanzuro ati genda asubirayo, kubera ko bigaragara ko Orupa yabonye umugabo ntiyabona Imana ishobora byose. Umugabo abuze atangira kumva kumbuye iwabo, ariko Rusi yabuze umugabo yibuka ko hari Imana ishobora byose. Niyo magambo abwira Nawomi, amubwira ngo Imana yawe izaba Imana yanjye. Aleluya. Biratangaje kumva umuntu waramije ikigirwamana yatuza akanwa kakavuga ngo Imana yawe izaba Imana yanjye, Imana yawe izaba Imana yanjye, ngo kandi aho uzajya niho nzajya, ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwanjye. Mbega icyifuzo cyiza, mbega icyifuzo gikomeye Rusi yagize, kandi uko yabyifuje, uko yagambiriye neza, uko atatakaje iyo ndangagaciro yari amaze gukura mu muryango wa Isiraheli, niko yaje kuba umuntu umenyekana mu banyamahanga mu bisekuruza bya Yesu. Bavandimwe, bene data, Rusi yatubera urugero rwiza. Mu buzima bwacu duhura n'ibintu byinshi bishobora kugukumbuza aho wahuze, bishobora kugukumbuza aho waje muri korari uvuye, bishobora kugukumbuza aho waje mu itorero ukabatizwa ukakirwa ukaribamo uvuye. Ibyo ubibona iyo umuntu yari yararetse inzoga ariko yahura n'abanywa inzoga akongera akazinywa. Ibyo ubibona iyo umuntu yari yaraje mu gakiza avuye hari hirya no hino mu byaha bitandukanye, ubusambanyi, ubujura no kugambana n'ibindi, ariko agahora afite akukuka ko gusubirayo. Ndagira ngo mbabwire ngo garuka, komeza ube umukristo udahindurwa n'ibihe, komeza ube umukristo w'ibihe byose. Dukwiye guhora turi abakristo mu mikorere no mu gihe cyose turimo, cyaba icy'umunezero. Ibintu bituma turunguruka i Mowabu, ibintu bituma turunguruka hakurya iriya, ibintu bituma turunguruka muri bimwe twahozemo, ayo majwi tuyatesha agaciro. Twakira ijwi ritubwira ngo Imana yawe izaba Imana yanjye, twakira ijwi ritubwira ngo ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwawe, ari bwo bwoko bw'Imana ishobora byose. Haleluya. Ntabwo ubukristo bwacu bukwiye guhindurwa n'ibihe, ntabwo ubukristo bwacu bukwiye guhindurwa n'ubwo izuba ryavuye kandi turi abahinzi, ntabwo ubukristo bwacu bukwiye guhindurwa n'uko turi abanyeshuri minerivare zikaba zabuze, ntabwo ubukristo bwacu bukwiye guhindurwa n'uko habaye indwara z'ibyorezo, ntabwo ubukristo bwacu bukwiye guhindurwa n'uko twabuze ibyo twari twiringiye. Ahubwo icyo gihe dukwiye gukomera muri Kristo, tukamera nka Rusi uvuga ngo ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwanjye. Dukwiye gukomera, tugakomera, tukavuga ngo nubwo bimeze gutya Imana iri kumwe natwe. Kandi iki gice nk'uko namye mbivuga, iyo ukomeje gusoma wumva ngo Nawomi undi wari wasigaye ihera atagira umugabo n'abana be bapfuye, agasigarana umukazana we, ariko kandi uwo mukazana nawe nta mwana ugaragara yabyaye kwa Nawomi ngo abe umuntu ubahuza. Niko Abanyarwanda bavuga ngo abe umuntu ubahuza.
yaje kugirira Nawome umumaro, Nawome arongera asubirana umunezero. Bavandimwe, ntabwo ibibazo bikwiye kudutandukanya n'ubukristo bwacu, ahubwo igihe cyacu dukwiye kugikoresha neza, ntiduhindurwe n'ibihe, kuko ibihe byo bizahora bihinduka. Ndagira ngo mbabwire ngo ibihe bizahora bihinduka, kandi niko bisanzwe, ariko Imana yacu ntihinduka. Haleluya. Imana ihora ari Imana. Mu gihe cy'umunezero n'ibyishimo kuri twe, Imana yacu ikomeza kuba Imana. Mu gihe cy'umubabaro n'agahinda kuri twe, Imana yacu ikomeza kuba Imana. Niyo mpamvu dukwiye kwiga guhora turi abakristo, dukwiye kwiga guhora dukomeye mu bukristo bwacu, dukwiye kwiga guhora duhamya ko turi abakristo, kandi mu gihe cyose dukwiye kuba abakristo badahindurwa n'ibihe. Umuryango wa Elimeleki wahinduwe n'ibihe by'inzara, nawe washyiraho ibyo ufite bitandukanye ubona bishobora kuguhindura. Uyu muryango umaze guhura n'iki kibazo cy'inzara yateye muri icyo gihugu, urimuka uva mu gihugu cy'isezerano, maze baragenda. Uyu muvandimwe Orupa agize umugisha, ashatse umugabo wo mu bwoko bwatoranyijwe, ubwoko bw'Imana ishobora byose, avuye mu muryango w'iwabo w'ibigirwamana. Umugabo wapfuye arahinduka, yisubirira mu muryango w'iwabo w'Umuwabo, asubira kujya gupfukira kamera bya bigirwamana, asubira kujya kubiramya. Abakristo muri iki gihe cya none barimo kureka umurimo bakawureka kuko bakennye, bakawureka kuko bakize, bakawureka kuko bateye imbere, bakawureka kuko bamaze kwiga amashuri menshi, babonye akazi keza. Ibyo byose bigatuma bimuka, bakimuka, bikabatera guhunga. Kandi ikigaragara, Imowabu hari urupfu. N'ikimenyimenyi, Nawome yahavuye wenyine, yari yajyanye n'umuryango we, abandi bose barapfa. Ndagira ngo nkubwire ngo gutakaza ubukristo ni ugupfa, gutakaza ubukristo ni ukubura ubuzima, gutakaza ubukristo ni ugutakaza ikintu cy'agaciro gikomeye. Bavandimwe, tubungabunge ubukristo bwacu, twe guhindurwa n'iminsi, twe guhindurwa n'ibihe, ahubwo ibi byose tubona, ibyo by'akazi, ibyo byo gutera imbere bitandukanye, byose bidufashe kugira ngo dukomeze gukora umurimo w'Imana, aho kugira ngo bitwimure, ahubwo bitwegereze Yesu Kristo, dukore umurimo w'Imana. Hari ibyo tubona hirya no hino, ndetse kuri twe bamwe mu bakristo, umuntu yagera mu bakristo akaba umukristo, yagera mu bapagani akaba umupagani. Ibyo ntabwo bikwiye, ahubwo igihe cyose dukwiye guhora tugaragaza ishusho y'ubukristo. Ubuzima bwose wabamo butarimo Imana ni ubuzima bw'igihombo, kuko butagira guteganyiriza ubuzima bw'ijuru abakristo nyakuri bazabamo. Ubuzima butarimo Imana ni ubuzima bw'akanya gato, ni ubuzima bw'igihe gitoya. Umunezero utarimo Imana ni umunezero w'akanya gato, ni umunezero w'igihe gitoya. Bene data, turakwiye guhamya ko turi abakristo igihe cyose, aho abantu batureba, aho abantu batatureba, duhamya ko Yesu Kristo twamwitiriwe, kandi n'ibikorwa byacu bigaragaza ko turi abakristo, turi kumwe n'abatuzi n'abatatuzi. Turakwiye kandi kumuhamya no kumuhamiriza abantu bose batamuzi, twifashishije ibikorwa byacu, twifashishije imirimo yacu, tukerekana ko kwitirirwa Yesu Kristo no mu gihe cy'akaga bishoboka. Guhamya Yesu ntibigira igihe, ntibigira sezo. Guhamya Yesu ntabwo bigira igihe cyagenwe, ni iby'igihe cyose tugomba guhamya Yesu Kristo. Bavandimwe, ubukristo Imana ishaka ni ubukristo bukomeza kwera imbuto, ni ubukristo bukomeza kugaragaza imbuto zabwo mu gihe cyose. Isi n'ibihe byayo birahinduka, abantu uko batekereza kugenda guhinduka, ndetse n'imibereho yabo ihora ihinduka, ariko Yesu we ntahinduka. Haleluya. Yesu ntahinduka, Yesu ahora ari Yesu, kandi Imana ihora ari iyo kwizerwa. Ijambo ryayo rihora ari ukuri, naryo ntirihinduka mu bihe bihora bisimburana iteka. Ijambo ryayo rihora ari ukuri. Muri iyi si ihindagurika, muri ubu buzima tubayemo, muri ibi bihe turimo bigenda bihindagurika, abakristo turasabwa guhora dushikamye mu byo twizeye, ndetse tukera imbuto zacu igihe cyose. Ubukristo buhindurwa n'ibihe bufite ingaruka, bavandimwe, bufite ingaruka, kandi bufite n'ingaruka ku mukristo bwe. Icya mbere, butuma amasezerano ye adasohora. Icya kabiri,
ubuzima bwe ntibugira intego. Icya gatatu, ntabwo ubuzima bushobora kubera abandi urugero rwiza. Ikindi cya kane, ubwo buzima nta n'ivugabutumwa bugira. Ubwo bukristo burivuguruza ndetse bugahamya bukabusanya n'ijambo ry'Imana. Bavandimwe, umukristo uhindurwa n'ibihe ntashobora kunezeza Imana, kuko Imana yifuza abakristo bahora bayihamya, bahora bayubahisha kandi bakemera kugendana nayo ibihe byose mu buzima bwabo bwa buri munsi. Dusigeho gutakaza ubukristo bwacu, tububungabunge kandi tubuharanire, tubusigasire, kuko bufite ubuzima bwiza muri iki gihe ndetse no mu gihe kizaza cy'iteka. Bene data, mu bihe bihindagurika, Imana idutegerejeho kuba indahemuka mu kuyizera no mu kuyikorera ndetse no mu kuyinezeza. Imana kandi idutegerejeho imbuto z'ubukristo. Igihe cyose aho turi mu bihe bitandukanye, mu bibazo no mu bihe by'umunezero, Imana idutegerejeho kuba indahemuka. Imana idutegerejeho ko tutivuguruza ku masezerano twasezeranye igihe twabatizwaga, igihe twemeraga kuyikurikira. Niyo mpamvu dukwiye guhora tuyishyize imbere mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kandi Imana, bavandimwe, no muri icyo gihe cy'ibibazo ikomeza kuba Imana kandi kinejeje. Ntijya itererana umuntu wayo ku rugamba ariho. Igihe icyo ari cyo cyose ibibazo duhura nabyo, intambara turwana nazo zirarangira, nk'uko byarangiye nawo akongera gusubirana umunezero nk'uwo yari asanganwe, akongera gusubira mu gihugu cy'iwabo. I Betelehemu hongera kubona ibyo kurya, abantu bongera kunezererwa Imana. Rero bene data, ndagira ngo mbashishikarize kandi mbararikire gusigasira no kubungabunga ubukristo bwacu. Ntiduhindurwe n'ibihe, ibihe byo birahinduka. Imana ikomeze kubambika imbaraga zayo kugira ngo imbuto zacu, ibikorwa byacu, ibyo tubamo byose, no mu gihe cy'ibibazo tugaragaze imirimo y'Imana kandi twemerere Imana ikomeze kugaragara mu gihe cyose. Amen. Dusenga Imana. Mana Data, mu izina rya Yesu, turakunezerewe, turagushimye kandi tuguhaye icyubahiro. Turagushimye ko utajya uteranyiriza ubwoko bwawe ubusa, ahubwo igihe cyose urondora icyo dukeneye mu mitima yacu ukakiduha. Mana, turagushimye ku bwa bene data bose bakurikiranye iri teraniro kandi bakurikiranye iri jambo. Data wa twese mwiza, turagusabye kugira ngo udushoboze kuba abakristo badahindurwa n'ibihe, dushoboze kuba abakristo badahindurwa n'ibyabaye, dushoboze kuba abakristo badahindurwa n'ibyo twumva, ahubwo duhore turi abakristo kuko nawe ntujya utererana abawe. Urakoze kuko uduhumurije, urakoze kuko Mwami Imana yacu ukomeje kuba mu ruhande rwacu kandi ukaba uri Imana idahinduka. Dusengeye Mwami Imana mitima y'abantu bose bakurikiranye rino jambo, kugira ngo Data wa twese mwiza, umwuka wawe wera amanukire kuri basobanurira, kandi Data mwiza amanukire kudukoresha twese imirimo y'ubutwari yo kuba Data wa twese guhora turinda hemuka imbere yawe. Ishimwe n'ikuzo no guhimbazwa nibikomeze kuba ibyawe, kandi ijambo ryawe rikomeze kwera imbuto. Mu izina rya Yesu dusenze twizeye. Amen. Bakristo bene data, aho muteraniye mu miryango yanyu, reka twese dufatikanye n'abaririmbyi kwakira ubutumwa bwiza tumaze kumva, dukoresheje indirimbo y'107 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. niringira amaraso y'umukiza, nta wundi nshaka kwigana keretse
data tugeze mu mwanya mwiza cyane wo guhamya ukwizera kwacu, none dufatikanyirize hamwe kuvugira hamwe no guhamya imyizerere y'abakristo. Nizeye Imana data wa twese ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Nizeye na Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege, umwami wacu, wasamwe kubw'umwuka wera, abyarwa n'umwari Mariya, yababajwe ku ngoma ya Ponsiyo Pilato, yarabambwe, arapfa, arahambwa, amanikwa kuzimu, ku munsi wa gatatu azuka mu bapfuye, azamuka mu ijuru, yicara iburyo bw'Imana se ushobora byose, niho azava aje gucira imanza abazima n'abapfuye. Nizeye umwuka wera, ndemera itorero ryera ry'abakristo bose n'ihuriro ry'abera, no kubabarirwa ibyaha no kuzuka kw'imibiri n'ubugingo budashira. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira ibirangwa, ariko mbere y'uko mbarangira reka dushime Imana kubw'ijambo ryiza twumvise ryo kudahindurwa n'ibihe. Turashimira Imana kubwa korari, ku ndirimbo nziza twumvise, kandi turashima namwe mwese mwakomeje kudukurikira. Uwiteka abagirire neza. Mu byo dufite birangwa kuri uyu munsi, turagira ngo dukomeze tubashishikarize kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 mukurikiza amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi. Kandi turabakomeza kubashimira mwese uko mukomeje kwitanga kugira ngo uyu murimo ukorwe w'ivugabutumwa. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi ikomeze ibongerere aho mukura igihe yongera ihasubize. Hariho abakoresha mobile money, hari n'abashyira amafaranga kuri konti ya banki. Mwese Imana ibahe umugisha. Reka tugiye kurangiza twakire pasiteri yongere adusabira umugisha w'Imana, asabira twebwe twese, asabira igihugu cyacu, asabira abari mu bibazo, abarwayi n'abandi bose, abashomeri ndetse n'abandi Imana umwuka wera amuyoboraho. Uwiteka akomeze kutugirira neza. Bakristo bavandimwe, mwateranye natwe muri riteraniro ryo kuri iki cyumweru gisoza ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2020, kugira ngo tubashimire nk'uko mwene data amaze kubivuga. Tubashimire kubwo kubana natwe, kandi tubashimire no kubwo kwitangira umurimo w'Imana umunsi ku munsi kugira ngo ukomeze kugenda neza. Imana ibahe umugisha. Muri uyu mwanya rero tugeze ku isozo ry'iteraniro ryacu, nagira ngo mbasabe twese dufatikanye dusengera ibyifuzo, kandi mu by'ukuri ibyaduhindura byaba byinshi, ariko dukomeze gusaba Imana kugira ngo iduhe imbaraga zo kuguma uko twahamagawe. Dusenga Imana, hanyuma nitumara gusenga tuzaza gufatanya nanone kuvuye gusengera hamwe isengesho twigishijwe n'umwami wacu Yesu Kristo. Mana data wa twese, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, wera wa Isiraheli, Mana y'urukundo, Mana y'imbabazi, Mana y'icyubahiro cyinshi, Mana igira neza, Mana ibera hose icyarimwe, urera cyane, uri Imana yabayeho, uri Imana iriho kandi izahoraho, uri Imana y'ibihe byose, uri Imana data wa twese mwiza. Turabigushimira ko watubereye Imana, watubereye umurinzi uba mu ruhande rwacu. Umwanditsi wa Zaburi aravuga ngo Uwiteka atari urinze umudugudu, abarinzi babera amaso ubusa. Mana, nta wundi wabaye mu ruhande rwacu, nta wundi waturengeye mu gihe cy'akaga, nta wundi waduhumurije, nta wundi wagendanye natwe kugeza uyu munsi uretse wowe Mwami. Wagize neza, turagushima, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushima kandi kubw'iri teraniro waduteguriye Mana. Tugushimiye Mwami Imana yacu gahunda zose zaribayemo, zarikorewemo. Tugushimiye Mwami Imana yacu
data wa twese mwiza, ibyahembuye imitima yacu watugeneye muri iri teraniro, izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye ijambo ryawe waduhaye kuri uyu munsi, ritubwira ridushishikariza ko tudakwiye guhindurwa n'ibihe. Data wa twese mwiza, ahubwo tugahora turi abakristo. Mana yacu kandi Mana ikiranuka, birashoboka rwose ibyaduhindura ni byinshi, ariko uyu mwanya nunyemerere dusengere abatarahinduka kugira ngo dukomeze, ubakomereze amaboko, bakomereze imbaraga. Kandi dusengere Mwami Imana abamaze guhinduka, batekereze nka Nawome watekereje agatekereza gusubira iwabo, nabo basubire mu gihugu cyo kugukiranukira, basubire mu gihugu cy'ubukristo, bave mu gihugu cy'ibyaha n'ubupagani butandukanye Mwami. Kandi uyu mwanya Data wa twese mwiza, dusengeye igihugu cyacu mu izina rya Yesu, kugira ngo ukomeze kugiha amahoro n'umutekano, ukirinde. Kandi muri iki gihe isi ndetse n'abayituye twugarijwe n'icyorezo cya coronavirusi, dusabye uburinzi bwawe kugira ngo bukomeze kutubaho, nk'uko iminsi yose itambutse wagendanye natwe. Mana Data wa twese mwiza, ukomeze kubana natwe, abatarandura ukomeze kutugirira neza, uburinzi bwawe butubonekeho. Kandi duzirikanye bene data bari hirya no hino, bari mu gihugu cyacu n'abari hirya no hino mu bindi bihugu ku isi hatandukanye, bamaze kwandura kino cyorezo. Mana uri Imana ikiza, ijambo ryawe ritwereka ko umwana wa Yesu Kristo mu byo yakoze hano kuri iyi si harimo gukiza abarwayi. Mana turasenze tukwinginga ngo Data wa twese mwiza, uramburire ikiganza abo bene data bamaze kucyandura, ubahe gukira. Imiti bafata uyikoreshe Mwami, kugira ngo babashe kongera kuba bazima, bashime izina ryawe. Kandi Mwami Imana, imiryango yasizwe iheruheru n'iki cyorezo ntago twayibagirwa, nayo turayisengeye kugira ngo Mwami uyihumurize. Ihumure ryuzuye niho uritanga, ihumure ry'ibihe byose niho uritanga, ihumure ryubaka ubuzima bukongera gushoboka niho uritanga. Niyo mpamvu tugusabye kugira ngo Mwami Mana yacu bagirire neza, ubahumurize. Kandi Mwami Mana ubereke icyerekezo cy'uko ubuzima bushoboka, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uyu mwanya Mana tuzirikanye n'abandi bantu bari hirya no hino bafite uburwayi butandukanye butari COVID-19, turasenze Mwami kugira ngo bagirire neza, imiti bari gufata, abageze kwa muganga n'abataragerayo, bose babone neza yawe. Kandi Mwami Mana yacu, muri iki gihe Mwami ubukungu busa nk'ubwahungabanye, ushoboye kubuzamura, kandi ushoboye Mwami Mana yacu kudusubiza ibyo twanyazwe. Niyo mpamvu tukwiringiye nk'Umwami n'Umukiza ubugingo bwacu. Dusabiye umugisha Mwami abantu bose bakurikiranye rino teraniro, abari hirya no hino, abakristo ba Paruwasi ya Kanombe, inshuti zacu ziri hirya no hino. Mana nubaho umugisha, kandi umuntu wese warikurikiranye umuhe kunguka icyo yarakeneye kugira ngo akomeze urugendo rwo gukiranuka. Mwami Data wa twese, Mana nziza, Mana ishoboye byose, dusengeye abadafite aho kuba, dusengeye ipfubyi n'abapfakazi, dusengeye ababuze epfo na ruguru, kugira ngo Mwami Mana ubagirire neza, nawe babone neza yawe. Kandi muri iki gihe isi yugarijwe n'ibi bibazo, ubahumurize imitima y'abantu twese, uyihumurize, kugira ngo Mwami Mana yacu iki nacyo kitaba ikiduhindura tukava mu byizerwa, tugatangira Mwami Mana yacu gutekereza byinshi, ahubwo Data wa twese mwiza utubera Imana. Nkuko Nawomi yatuza akanwa kakavuga ngo Imana yanjye izaba Imana yawe, abwira Nawome. Turakwinginze kugira ngo Mwami natwe ukomeze kubana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi, imiryango yacu ukomeze kuyitaho, abana bacu ukomeze kubagirira neza, ababyeyi bacu ukomeze kubagirira neza, igihugu cyacu ukomeze kugihaza umugisha, kandi abakigendamo bose babonere umugisha mu gihugu cyacu. Ukomeze kuduteza intambwe kugira ngo duhore dushima. Mana yera kandi Mana ikiranuka, itorero ryawe ntabwo twaryibagirwa, niwe waritangije Mwami Mana yacu, urihamagarira gukora umurimo wawe kuri iyi si. Kandi Mwami Mana urihamagarira gukora umurimo wawe mu bihe bihinduka nk'uko ijambo ryawe ryabitweretse. Mana turagusabye kugira ngo itorero ryawe ukomeze kurihagararaho, ukomeze kuribera umuvugizi, nk'uko umuririmbyi avuga ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira. Reka Mwami Mana ukomeze kubana natwe, kandi muri uyu murimo ukomeze gushyigikira imirimo yose ikorerwa mu itorero, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze Data, urakoze, uri mu ruhande rwacu, tukuvuga byinshi, kandi wowe uzi byinshi dutegurira kuruta ibyo tukudusaba. Turagusabye kugira ngo Mwami ubiduhane n'abera bose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Dufatanye isengesho ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka biho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe turabitugirira, ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi,
kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. amen. Twisabire umugisha w'Imana. Mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo ribasha kububaka no kubahanira bose. Nuko rero mube maso, mwirinde ubwanyu, murinde n'itorero ry'Imana. Kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Mwumvire ababayobora, mubagandukire mu bitunganye byose. Imana nyiramahoro ibatunganye rwose mu byiza byose, kugira ngo mukore ibyo shima. Kandi amahoro y'Imana Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera abane namwe mu miryango yanyu, mu bana banyu, mu gihugu no mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Umugisha w'Imana ubahoreho uhere none ukageza iteka ryose. Amen.